usanga abantu benshi bavuga ngo jye Imana yampaye amasezerano ngo kubera impamvu ntabwo nzapfa amasezerano njye atarasohora abandi ugasanga baravuga ngo Imana yampaye amasezerano kubera iyo mpamvu ntabwo Yesu azagaruka amasezerano yanjye atarasohora ndagira ngo mbakurire inzira ku murima mbabwire ko abantu benshi bafite amasezerano bahawe n'Imana batavangiwe ari amasezerano yavuye ku Mana bazapfa cyangwa bapfa amasezerano yabo adasohoye hari abantu benshi bahawe amasezerano n'Imana batavangiwe bavuganye n'umwuka wera ariko Yesu azarinda agaruka amasezerano yabo adasohoye ushobora kumva uti Pasiteri Kayitare kubera iki kubera ibitekerezo cumi byo mu butayu Imana yashakaga ko umusaza w'imyaka 60 azagera I Kanani afite imyaka 60 irenzeho gusa iminsi 11 umwana w'uruhinja w'ukwezi kumwe bagomba kumugeza I Kanani akiri uruhinja rw'ukwezi kumwe rurenzeho gusa iminsi 11 ni ukuvuga urumva abantu bose Imana yavuganye nabo bagombaga kugera muri iki gihugu cy'amasezerano Imana idufashe cyane ariko ibi bitekerezo byo mu butayu byatumye abavuye mu Egiputa usibye Yosuwa na Kalebu n'urubyaro rwabo aribo bageze mu gihugu cy'amasezerano bonyine Imana idufashe cyane Imana itanze isezerano nshuti yanjye inezezwa cyane no kurisohoza Imana inejejwe cyane no gusohoza ibyo yakubwiye ariko uruhare rusigaye ni urwawe rwo gukira ibitekerezo byo mu butayu kandi nibura nka 99% by'abagenzi barimo kugana mu ijuru n'abagana mu masezerano yabo bafite ibitekerezo 10 byo mu butayu Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV ndetse nibihumuriza ibihumbi hamwe na Kwizera Yesu TV izo shene zose ni shene zivuga butumwa ziba ziriho ibiganiro bitandukanye ziba ziriho ijambo ry'Imana ziba ziriho ibintu byungura nyine umukristo uzikurikira mu buryo butandukanye ni nayo mpamvu uvuga ngo ubumwe bukora ibintu bikomeye tuba twahuye kugira ngo tugende tubagezaho ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye uyu rero ni Pastor Kayitare Jean Baptiste ni umuntu uzwi n'abantu benshi ni umuntu Imana yagiye ikoresha ibintu bikomeye n'ubu ngubu ikimukoresha yaba gusengera abarwayi indwara zana ranye bagakira afizwe ku nyigisho zitandukanye ariko cyane cyane yari itegerejwe na benshi cyangwa iyo abantu bari biteze bana dusabaga yaba kuyoboka Mana TV kubuyihumuriza ibihumbi cyane cyane ni yitwa ngo ibitekerezo 10 byo mu butayu iyi nyigisho rero niyo neho rero namuzanye kugira ngo ayitwigishe izaba broadcast kuri izo shene zose nkuko twazivuze no kuvuga kuyoboka Mana TV kuri ibihumuriza ibihumbi ni shene nyine ya uyu mupasteur ndetse na Kwizera Yesu TV ya Dr. Silas Kanyabigega reka tubanze tumusuhuza ari muri Amerika tunasuhuza abantu bari ku migabane yose badukurikira mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali ubwo ndavuga mu Rwanda no bihugu duturanye abantu mwese mwumva ururimi tuvuga no ku yindi migabane burayi muri Asia Australia Oceania muri Amerika na havuze za Canada yo hose afite abakunzi benshi by'umwihariko nk'ibinyamakuru ariko n'uyu mupasiteri afite abantu benshi bamuzi reka rero dutangire tumuhereza ikaze pastor mwiriwe neza kandi muraho murakomeye muraho Yoweri namwe nshuti mukurikiye izi shene zose amakuru turaho turashima Imana wawo twishimiye cyane kubakira kuyoboka Mana TV kubihumuriza ibihumbi no kuri Kwizera Yesu TV Yego murakoze cyane. Namugiye nkuvuga kenshi ariko baravuga ngo urugo rutakwishye umusumukitsi ntabwo ruba rukubashye. Muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo ninde tujye kubana muri irivuga butumwa. Nitwa Pasteur Kayitare Jean Baptiste. Ndi umugabo mfite umudamu umwe n'abana barindwi ndetse n'abuzukuru babiri. Korera Imana mfite ubumuga bwo kutabona. Navutse ndwaye amaso bigenda bikura bigera ku rwego ntabona. Maze kuvuga ubutumwa mu ntara zose z'u Rwanda, mu Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda kandi no ku maradiyo n'amateleviziyo bitandukanye no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye muzasanga ibyigisho byacu. Yego. Ni byiza cyane by'umwihariko inyigisho zawe uzishaka
nukudachikwa na ibihumuriza ibihumbi niho hana bafite ivuga butumwa mu buryo butandukanye ryagutse yaba intambara yo mu mwuka mu minsi mike ya cyane arabatugezaho ibijyanye no kugaruka kwa Yesu azadusobanura riri intambara y'iminsi itandatu adusobanura iri ya Harimagedoni ni byinshi cyane harimo ibintu byinshi birimo ibibazo abantu benshi bakunda kumbaza ngira ngo ndabibakumbuje ko n'ibyandikristo byose muzabisanga mu nyigisho izakurikira iyo tujye ajye kutubwira none hayo ni ibitekerezo 10 byo mu butayo icyo nkora nuko ngiye kumusabira imbaraga nkamutereka mu mavuta y'Imana ubundi nawe akaza atubwiriza mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye cyane ko uri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama zawe utajyuhema kugira abantu bawe ngo uyu mugaragu wawe ni umwana w'umuntu yambaye inyama n'amaraso nta nubwo yabone rwose cyabwira abahanga abanyabwenge abantu batandukanye baba bakurikiye irivuga butumwa ariko ndakwinyize kugira ngo umubere impanda ubundi yivugire mwami Imana ureke data wera arangurure abwira abantu bawe dore turi mu gihe abantu bakeneye ijambo ryawe ry'ukuri ijambo ryawe rizima Imana dukeneye abavuga butumwa nk'aba kugira ngo babidufashe ngaho bana nawe rero umwiteho cyane imbaraga zawe zimuyobore tumuhagaritse mu mbaraga z'Imana ishobora byose mu izina rya data twese iry'umwana n'iry'umwuka wera amen amen Imana ibaho umugisha mwinshi cyane inyigisho ibitegereje 10 byo mu butayu kubera ko ibitegerezo 10 tutabivugira byose cyane imwe gice cya mbere turavuga ku bitekerezo 5 byo mu butayu anima dukurikizeho nibindi bitekerezo 5 nanone byo mu butayu reka dutatinze no dusoma ijambo ry'Imana turasoma igitabo cyo kuva igice cya 3 umurongo wa 7 n'uw'8 dusome n'imigani ibice 23 umurongo wa 7 dusome kuva igice cya 3 umurongo waho wa 7 n'uw'8 Uwiteka aramubwira ati nukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye buri muri Egiputa numvise gutaka batakishwa nabo bakoresha uburetwa kuko nzi imibabaro yabo kandi manuwe no kubakiza mbakure mu boko y'abanyegiputa mbakure muri icyo gihugu mbajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki gituwemo n'abanyakanani n'abaheti n'abamori n'abaferizi n'abahivi n'abayebusi amen hanyuma turasoma mu migani igice cya 23 umurongo wa 7 imigani igice cya 23 umurongo wa 7 haravuga ngo kuko uko atekereza ku mutima ariko ari yenda arakubwira ati ngwino ngufungurire ariko ku mutima we ntabwo uba uhuje nawe Imana yo mwijuru ishimwe cyane ndararika abantu bose badukurikiye bakurikiye izishene zose ukurikira izingisho zitwa ibitekerezo 10 byo mu butayu ibitekerezo 10 byo mu butayu ni ibitekerezo abisereri bari bafite ubwo bavuga mu Egiputa bagana mu gihugu cy'Kanani mu gihugu cy'amasezerano ibitekerezo bivyatumye urugendo bagomba gukora iminsi 11 barukora imyaka 40 kuko kuva i Horebu kugera i Kadeshi Barineya ni urugendo rw'iminsi 11 ugenda n'amaguru hanyuma rero abisereri barukoze imyaka 40 kandi umuntu ushobora kubyibaza ugatekereza impamvu Egiputa ariyo Misiri y'ubu na Isirayeli ni ibihugu bihana imbibi ni gute umuntu ashobora kuva mu gihugu kimwe akagera mu kindi hashize imyaka 40 ni ukuvuga ngo icyatumye rero uru rugendo rwabo barugenda imyaka 40 kandi benshi bo muri bo abavuye mu Egiputa bose usibye urubyaro rwabo n'abagabo babiri Yosuwa na Kalebu batari bafite ibitekerezo 10 byo mu butayu nibo bageze i Kanani mu gihugu cy'amasezerano bonyine ibi bitekerezo rero byokamye abagenzi na bugingo n'ubu abantu benshi bafite amasezerano y'Imana buri mwana w'Imana wese y'Imana imuhamagaye imuha amasezerano ariko ayo masezerano abantu benshi ntago ayo masezerano asohora abantu bajya bibaza impamvu amasezerano yabo adasohora impamvu ibyo babwiwe bitarimo gusohora bakabiberwa impamvu ntabwo ari uko abantu bavangiwe ahubwo ni ukubera ibitekerezo byo mu butayu umuntu ufite ibitekerezo urugendo rwe rugana ku masezerano ruba ari byo mu gifaransa bita marche sur place ibyo nibyo twajya dukora kera tukiri abana
dukora imyitozo ngororangingo hari ibyo twaye dukora bita marche style plus n'ukugenda uhagaze umuntu ugenda uhagaze ashobora kuruha umuntu ugenda ahagaze ashobora kubira ibyuya umuntu ugenda ahagaze ashobora kunanirwa ariko mu byukuri ntago abo yavuye aho ari n'ukuvuga rero ngo umuntu ufite ibitekerezo cy'ubyo mu butayu nawe ntava aho ari n'ukuvuga ngo urugendo rwe rugana ku masezerano ntago rushura kugera iyo ruje imana idufashe cyane usanga abantu benshi bavuga ngo je imana yampaye amasezerano ngo kubera impamvu ntabwo nzapfa amasezerano njye tarasohora abandi ugasanga baravuga ngo imana yampaye amasezerano kubera iyo mpamvu ntabwo Yesu azagaruka amasezerano yanjye atarasohora ndagira ngo mbakurira inzira ku murima mbabwire ko abantu benshi bafite amasezerano bahawe n'imana batavangiwe ari amasezerano yavuye ku mana bazapfa cyangwa bapfa amasezerano yabo adasohoye hari abantu benshi bahawe amasezerano n'imana batavangiwe bavuganye n'umwuka wera ariko Yesu azarinda agaruka amasezerano yabo adasohoye ushobora kumva uti pasiteri Kayitare kubera iki kubera ibitekerezo cumi byo mu butayu ndagira ngo mbanze nkubaze nange ikibazo iri jambo dusomye mu kuva igice cya gatatu umurongo wa karindwi n'uwa munani si isezerano imana yari ihaye mose n'abisirayeli imana yabwiye mose ngo numvishe gutaka ubwoko bwanjye mu ntakira buri mu egiputa ngo manuwe no kubakiza mbajyane mu gihugu cyiza kigali cy'amata n'ubuki gituwe n'abaheti n'abahivi n'abayewusi n'abanyekanani n'abandi moko ndagira ngo mbaze nkubaze iryo ntiryari isezerano ikandi isezerano ntabwo imana yari rihaye mose wenyine yari rihaye abisirayeli bose ndagira ngo umene n'irindi banga imana yifuzaga ko abantu bose ivuganye nabo muri iki gihe cya mose bose bagera mu gihugu cy'amasezerano imana ashaka ubu bwoko bwose bw'abisirayeli buva mu egiputa bukajya mu gihugu cy'amasezerano bose uko bangana kuko rwari urugendo rw'iminsi cumi n'umwe imana yashakaga ko umusaza w'imyaka mirongo itandatu azagera i Kanani afite imyaka mirongo itandatu irenzeho gusa iminsi cumi n'umwe umwana w'uruhinja w'ukwezi kumwe bagomba kumugeza i Kanani akiri uruhinja rw'ukwezi kumwe rurenzeho gusa iminsi cumi n'umwe ni ukuvuga urumva abantu bose imana yavuganye nabo bagombaga kugera muri iki gihugu cy'amasezerano imana idufashe cyane ariko ibi bitekerezo byo mu butayu byatumye abavuye mu egiputa usibye Yosuwa na Kalebu n'urubyaro rwabo aribo bageze mu gihugu cy'amasezerano bonyine imana idufashe cyane iyo imana itanze isezerano nshuti yanjye inezezwa cyane no kurisohoza imana inejejwe cyane no gusohoza ibyo yakubwiye ariko uruhare rusigaye ni urwawe rwo gukira ibitekerezo byo mu butayu kandi nibura nka mirongo icyenda n'icyenda ku ijana by'abagenzi barimo kugana mu ijuru n'abagana mu masezerano yabo bafite ibitekerezo icumi byo mu butayu abahanga mu bintu by'ubuganga bavuga ko mirongo irindwi ku ijana by'indwara iyo yabonetse mirongo irindwi ku ijana ari ukuyimenya kumenya iyo ndwara ni ukuvuga ngo iyo bamaze kuyimenya biba ari mirongo irindwi ku ijana byo kuyikiza ibiba bisigaye biba ari nka mirongo itatu ku ijana gusa byo kujya mu malaboratwari ngo bashake imiti n'inkingo ariko kumenya ingorane ni ukuba ufite ikibazo utakizi ni ukurwara indwara utayizi ndabizi ko abankurikiye benshi bafite ikibazo cy'ibitekerezo cumi byo mu butayu kandi batari bazi ko babifite imana idufashe cyane ijambo twasomye mu migani igice cya makumyabiri na gatatu umurongo wa karindwi haravuga ngo uko atekereza ariko ari ndagira ngo mbaze nkubwire ntabwo ushobora gutandukanya umuntu n'ibitekerezo bye uko utekereza burya ni kuri uko umuntu avuga uko umuntu akora kenshi si ko ari ahubwo ibitekerezo by'umuntu nawe ntabwo wabasha kubitandukanya nushaka kumenya ko uri umugome ujye ugenzura uko wahoze utekereza mu mwanya ushize nushaka kumenya ko uri umusambanyi uri umwicanyi uri umunyeshyari ujye wibuka uko wahoze utekereza mu kanya gashize uko umuntu atekereza niko ateye ntabwo ushobora gutandukanya umuntu n'ibitekerezo bye ibyo bitekerezo rero byo mu butayu bituma amasezerano y'abantu adasohora imana idufata cyane ni ukuvuga ngo abisirayeli ibi bitekerezo bari babifite bose uko bangana tukoze kuko imana ari umubyeyi iyo itanze isezerano
hanyuma wowe nturyumvire ntabwo rigusohoraho kikoze arisho kuko nta jambo Imana igivuga ngo rihere kuko byanditse muri Luka igice cya mbere umurongo 37 Imana yivuze ibintu irabikurikira ikabisoza nuguvuga ngo ayo masezerano ashobora gusohora ku bana bawe ku buzukuru wawe cyangwa ku buzukuruza bawe kuko amasezerano Imana yahaye Abisirayeli bari mu Egiputa benshi muri bo ntabwo yabasohoyeho ariko kuko Imana itivuguruza yasohoye ku bana babo sinzi rero niba nawe wifuza ko amasezerano yawe azasohora ku bawe ya nukuvuga ngo bamaze kuva mu Egiputa bambutse inyanja itukura bageze hakurya y'inyanja itukura baranezerwa cyane bararirimba cyane kuko bari bakiri ku nkombe y'inyanja hari ibimera hari ibintu byinshi byiza ikindi kintu gitangaje nuko Imana nta yindi nzira yashimye kunyuzamo abantu bagana mu rugendo rugana ku masezerano itari ubutayu naho uwo nyine Imana yagambiriye kunyuza abantu Imana yagomba gucisha Abisirayeli ahandi hatari mu butayu ariko niko Imana yabigambiriye iyo umaze guhamagarwa iyo umaze gutorangwa iyo umaze guhabwa amasezerano buri wese agomba guca mu butayu kugira ngo agere Kanani buri muntu wese umaze kwambuka inyanja itukura buri mwana w'Imana wese umaze kwambuka inyanja itukura agomba kunyura mu butayu ubwo butayu abantu bose babunyuramo ndagira ngo nkubwire ikindi kintu gikomeye igihe uzamara mu butayu ntabwo cyateguwe n'Imana igihe umuntu amara mu butayu ntabwo ari Imana yabiteguye ahubwo wowe ubwawe ni wowe nukuvuga ngo n'uruhare rwawe rw'igihe uzamara mu butayu nushaka kwihuta ugakoresha iminsi 11 kugera I Kanani uzabikora nushaka no gutura mu butayu ugahagumuka hapfira nabwo uzahagwa ni ukuvuga ngo igihe uzamara mu butayu kizaterwa nawe ntabwo cyatewe n'Imana niyo mpamvu rero nkurarikira gukurikira ibitegetso 10 byo mu butayu kugira ngo wumve ibyo ufite muri byo hanyuma ubikire Imana idufashe cyane tugiye guhera rero ku gitekerezo cya mbere cyo mu butayu igitekerezo cya mbere cyo mu butayu cyitwa kwitotomba iri jambo kwitotomba rifatanye n'ijambo ryitwa amaganya iyo umuntu afite amaganya habanza amaganya aya maganya agakurikirwa no kwitotomba ni ukuvuga ngo ibyo bijya bibaho ku bantu bose bafite amasezerano iyo bonye amasezerano atinze gusohora kubera ubutayu kubera urugendo rwo mu butayu nta bimera bihaba mu butayu haba hatumuka ivumbi gusa iyo umuntu rero amaze guhura n'ibyo bibazo afatwa n'amaganya Abisirayeli bavuye ku nkombe y'inyanja itukura aho Miriam na Aroni baririmba indirimbo ikomeye tuzongera kumva tugeze mu ijuru nta muntu n'umwe yigeze abasha kuyiga bakoze urugendo rw'ubutayu batangira urugendo rugana ku masezerano rugana mu butayu niko wowe nanjye byatugendekeye nawe niko bikumereye turi mu rugendo rwo mu butayu rugana ku masezerano hanyuma igitekerezo cya mbere rero ni ukwitotomba reka tubaye dusome Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 6 turasoma no kuva ibice 15 umurongo wa 22 kugeza ku murongo wa 25 Abafilipi igice cyaho cya 4 umurongo wa 6 haranditse ngo ntimukagire icyo mwiganyira ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana mubisabiye mubyingingiye mushima kadusome no kuva igice cya 15 murongo wa 22 kugeza ku murongo wa 25 kuva 15 umurongo waho wa 22 kugera kuri 25 dusome Mose agendesha Abisirayeli bakomeza urugendo bava ku nyanja itukura bajya mu butayu bw'ishuri bagenda iminsi 3 mu butayu babura amazi bageze Imara ntibabasha kunywa amazi y'Imara kuko yaruraga nicyo cyatumye hitwa Mara abantu bitotombera Mose bati turanywa iki atakira uwiteka mwereka igiti akijugunya muri ayo mazi ahinduka meza amen Imana idufashe cyane Bibiliya ivuze yuko Abisirayeli bavuye ku nyanja itukura bari hagati ya miliyoni 2.5 na miliyoni 3 hanyuma bagenda urugendo rw'iminsi 3 bagera mu butayu bw'ishuri urumva kugenda iminsi 3 mu butayu
amazi bari bavomye kunyanja itukura ni bari bakiyafite nuguvuga ngo nibahe n'icyo kurya bari bafite byari byatangiye kubashirana aribo ari namatungo yabo bagira inyota nyinshi cyane ari ntama zabo ari abiseru ubwabo ari abakuru n'abato bari bafite icyaka cyinshi cyane bafatwa n'amaganya akomeye cyane rero batangira kuganya bariheba noneho imbere yabo bageze mu butayu bw'ishuri babona amazi imbere yabo ayo mazi nibwiye ko buri muntu wese amaze kurabukwa ayo mazi ari we ari amatungo yabo bagiye batangura ngo bagera kuri ayo mazi bibwiraga bati inyota twari dufite igiye gushira ubwo tufite inyota nta kibazo dufite ubwo tubonye amazi imbere yacu bagenda birukanka umuntu wese wageraho yasoma akayacira kuko aya mazi yararuraga yari amazi y'imara amazi arura amazi asharira usomyeho wese akayacira hanyuma bibiliya yatubwiye ngo bitotombera Mose batangira kumubaza ngo watuzaniraga ikino watuzanaga inaha kubera iki bitotombera Mose kwitotomba igitekerezo cya mbere cyo mu butayu nshuti uneza amatwi nubwo hari amasezerano mfite nawe hakaba hari amasezerano mfite byanze bikunze tugomba guca ahantu harura buri muntu wese buri ni Imana yashimye ko tunyura n'urugendo rumwe rusa yashimye ko duca ahantu harura ahantu harura rero nukuvuga ngo abiseri bahageze bibagirwa igihugu cy'amasezerano Imana yababwiye batangira kwitotomba batangira kwicuza impamvu bavuye mu Egiputa batangira kwicuza impamvu bambutse inyanja itukura bitotombera Imana ndetse na Mose nukuvuga ngo uku kwitotomba iyo umuntu atangiye kwitotomba abantu benshi iyo bageze ahantu warura nk'aho ngaho n'inshuti yanjye muri iyi minsi ndabyibuka ukimara guhabwa isezerano ukimara guhamagarwa wumva unezerewe cyane iyo umuntu akimara guhamagarwa iyo umuntu akimara gutangira umurimo w'Imana iyo umuntu akimara gushinga urugo iyo umuntu akimara gutangira business iyo umuntu akimara gutangira akazi ke abanezerewe abyishimiye cyane ariko yibagirwa ko byanze bikunze kugira ngo ugende ugere ku masezerano ugomba kunyura imara niho inzira ica nk'ahandi ni imara harura hari amazi arura uwo mururazi rero iyo abantu benshi bahageze batangira gusoma kuri ayo mazi bakumva ararura ubuzima butangiye kurura mu kazi ibintu bitangiye kurura mu rugo ibintu bitangiye kurura kuri ministry yawe cyangwa ku murimo w'Imana ukora ibintu bitangiye kurura abantu bafatwa n'igitekerezo cya mbere cyo kwitotomba nuko bitotombeye Imana na Mose Imana ibwira Mose imwereka igiti irambwira ngo fata iki giti ukijugunye mu mazi akijugunye ateme icyo giti akijugunye muri ayo mazi amazi ntiyongera kurura nabajije abantu ni mbega umururazi wari muri aya mazi wagiye hanyuma uburyohe aya mazi yo yabukuye umururazi wari muri aya mazi wose wagiye muri kiriya giti hanyuma muri iki giti nacyo havuyemo uburyohe bujya mu mazi nshuti uneza amatwi mbegira ngo nkubwire Imana irabizi kuzanyura imara ariko hafi aho hari igiti cy'umusaraba oh haleluya Imana yo mwijishimo cyane iyo umuntu akirebyeho ibyaruraga n'ibyashariraga byose birarangira wagomba kwihangana Imana idufashe cyane nuko bitotombera Imana ni ukuvuga ngo hari igiti rero Imana yari ibizi irabizi neza Imana ni umuhanga yuko abyara irabizi kuzanyura imara ariko aho ngaho imara hari igiti kihashinze igiti imyaka ibihumbi bibiri irenga irashize Kristo atubambiye ku musaraba umusaraba wa Kristo ari wo kutumaraho umururazi wose Yesaya 53 umurongo wa gatatu kugeza ku murongo wa gatandatu haravuga ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we ngo kandi imibyimba ye niyo adukirisha kandi yishyizeho imibabaro yacu iri jambo mu rurimi rw'igiheburayo baryita nasa bisobanura guhanwa igihano mu cyimbo cy'undi kwishyiraho imibabaro y'undi ukayishyiraho kugira ngo we ntagire imibabaro ndagira icyo nicyo giti cyacu rero kuri uyu mugezi w'imara ndagira nkubwire nta mpamvu yo kwitotomba hari igiti Imana idufashe cyane hanyuma abiseri baranywa baragenda ariko imbere gato hari Elimu reka dusome umurongo wa 27 w'igice cya 15 cyo kuva kuva 15 umurongo waho wa 27
murongo waho 27 uravuga ngo bagera muri Elimu ahari amasoko 12 y'imikindo 70 babamba amahema kuri ayo mazi. Amen. Imana ishimwe cyane. Erega Imana ni umubyeyi. Imana yacu ni nziza birenze ukubyumva n'uko bitekereza. Imana irabizi kugomba guca mu butayu. Ariko hakurya y'Imana, hirya gato yaho ngaho, hirya gato yaho birura, hirya gato yaho bishaririye, hari Elimu. Kuri Elimu rero Imana yarahesitaye amasoko 12 n'imikindo 70 yo kugamamo izuba. Imana ishimwe. Ntabwo ari uko bigomba guhora bimeze. Nubwo turi mu rugendo rw'ubutayu, iyo utaragera ku masezerano habaho ibihe by'agahenge, nshuti yanjye. Ako gahenge nako kwihanganisha abagenzi. Ntabwo Imana yaduhereye amasezerano kutwica. Ntabwo Imana yaguhamagariye kuzakwicisha ibibazo. Irabizi ko inzira igana ku masezerano inyura Imara, ariko hirya y'Imara ni ukuvuga ngo iyo baza kwihangana, ntibitotombe, ntibasakuze, ntibavuze induru, bari kugera imbere gato y'amazi yaruraga, ntibongere kuyibuka, bakanywa ku masoko 12. Amasoko 12 yanganaga n'imiryango 12 y'Abisirayeli. Ndigira nkubwire, ni ukuvuga ngo Imana ifite ibikwiriye byacu twese. Ifite ibikwiriye by'abana b'amasezerano. Ifite ibikwiriye yateganyirije abahungu bayo n'abakobwa bayo mu gihe bataragera Kanani, mu gihe utaragera muri Kanani yawe, mu gihe ntaragera muri Kanani yanjye, humura ntabwo uzakorwa n'isoni. Bibiliya iravuga ngo siko bizaba, niko byanditse muri Zaburi ya 25:3, haravuga ngo siko bizaba ku bagutegereza, ntibazakorwa n'isoni. Kandi Imana ni ibyiringiro bidakoze isoni. Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo hirya ya Mara aho ngaho, ndagira ngo nongere ngo uhanure inshuti yanjye, wowe uzengerejwe na Mara. Mara iri mu rugo rwawe, Mara iri mu bucuruzi bwawe, Mara mu bavandimwe bawe wahuye na Mara, aho muri icyo gihugu urimo, muri ako gacuherere wahuye na Mara. Iyo Mara hirya yaho, ihanganire iyo Mara. Kandi kuri iyo Mara naho wikitotomba, hari igiti kiri butuma ayo mazi aryoha, hari igiti gituma amazi aryoha, ni umusara wa Kristo. Kandi hirya ya Mara hari Elimu, hari amasoko 12 angana n'imiryango 12 y'Abisirayeli. Ni ukuvuga ngo hari isoko yawe, hari isoko yanjye. Imana ishimwe. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Oh, haleluya. Ndagira ngo mbwire buri mugabo unkurikiye, buri mugore unkurikiye, hari isoko yawe, hari amasoko 12 angana n'imiryango 12 y'Abisirayeli. Na ndetse imikindo yo kutwugamisha izuba yo irenze, irarenze. Hari ahantu ho kugama tukagira agahengesha, tukamenya ko Imana ibaho, ukamenya ko Imana ishobora byose. Hari aho ugera nubwo waba ukiri mu butayu, ntabwo Imana yagambiriye kukwicisha ubutayu. Imana yashatse kukwigisha gusa, kandi kunyuza mu butayu kugira ngo uzamenye kuyishima, uzamenye kuyihamya, uzamenye ukuvuga gukomera kwayo. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Hanyuma Abisirayeli rero ni ukuvuga ngo bavuye Elimu, hari amasoko 12 bakomeza urugendo. Na none reka dusome kuva ibice 16, turasoma umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Baracyari muri cya cyaha cyo kwitotomba no kwivovota. Amen. Dusome kuva 16, umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Bava muri Elimu bakomeza urugendo. Iteraniro ryose ry'Abisirayeli rigera mu butayu bw'Isini, buri hagati ya Elimu na Sinayi, ku munsi wa 15 w'ukwezi gukurikiyeho uko baviriye muri Egiputa. Iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryivovotera Mose na Aroni mu butayu, barababwira bati, iyo twicirwa n'Uwiteka mu gihugu cya Egiputa, tukicaye ku nkono z'inyama, tukira ibyo kurya tugahaga, none mwadukuyeyo mutuzanira muri ubu butayu kutwicisha inzara n'iriteraniro ryose. Imana idufashe cyane. Bibiliya iratubwiye ngo bava Elimu bagera mu butayu bw'Isini. Nukuva bageze mu butayu bw'Isini, noneho barongera. Na none urumva, igihe cyose bageraga ahantu hagoye, bageraga ahantu hakomeye,
bari totombaga bakivovota bivovotera Mose na Aaron kubera ko bageze mu butayu bw'isini urimo urumva bari bamaze guca ahantu habiri aha mbere ni ku mugezi w'Imana kandi mara Imana yari yahumabye amazi baranywa none bakomeza bagera Elimu hari amasoko 12 n'imikindo 70 ariko bahavuye barongera bakomeza ubutayu uko niko erega niko inzira y'ubutayu imera niko urugendo rw'ubutayu rumera hari igihe ugira agahenge hari igihe unezerwa ariko warukwiye kujya uhora wibuka ibyabaye hari inyigisho mfite yitwa amabuye y'urwibutso iri kuri shene yacu ibihumuriza ibihumbi buri mwana w'Imana wese agira irye buye ry'urwibutso rimwemeza ko Imana ibaho hari igihe umuntu agera mu shidikanyamana akagira ngo Imana ntigitabara akagira ngo Imana ntigikora akagira ngo Imana ntikitanga amasezerano ikayasohoza akagira ngo Imana ntikivuga ariko amabuye y'urwibutso icyo atumarira ni ukugira ngo uyibuke ko hari aho mwahuriye n'Imana Abisirayeli bahita bibagirwa igitangaza cyawe ku nyanja itukura icyawe ku mugezi w'Imara n'ibyabaye kuri Elimu bageze mu butayu bw'isini barivovota bivovotera Mose na Aaron baravuga ngo iyo tureka tugapfira mu Egiputa wowe twicaraga ku nkono z'inyama kwivovota no kwitotomba ni igitekerezo cya mbere cyo mu butayu Imana idufate cyane umuntu ufite ibyo bitekerezo cyo kwitotomba no kwivovota ntabwo amasezerano ye asohora igitekerezo cya kabiri cyitwa kutumvira igitekerezo cyitwa kutumvira reka dusome kuva turasoma ibice 16 umurongo wa 19 n'umurongo wa 20 kuva ibice 16 umurongo wa 19 n'uwa 20 Mose arababwira ati ntihagire umuntu uraza kuri ibyo ngo bigeze mu gitondo maze ntibumvira Mose bamwe muri bo baraza kuri ibyo bigeza mu gitondo bigwinyo biranuka Mose arabarakarira ahangaha ndagira ngo nkubwire Imana iteye ubwoba kandi Imana ni nziza cyane Imana ni data wa twese yari ibizi ko bazanyura mu butayu bakagira ahantu batabi ibyo kurya ni Imana nayo irabizi ko araho ushobora kugera ukabura akazi irabizi ko araho uzagera abagufashaga ntibongere kugufasha Imana irabizi ko araho yari ibizi Imana ni nziza yari ibizi ko araho nzagera ntari nahuma burundu najyaga mbasha kumanuka imisozi no kuyizamuka ngagenda rwose nkikubita hasi ku gasozi ngakomereka ariko ndakomeza nkora umurimo w'Imana muri ibyo bihe none nari ntarahuma burundu maze guhuma burundu Imana ntangiye guhuma burundu Imana intuza ku muhanda kuri kaburimbo ntangiye kujya ntega imodoka zikaza zikandenzi wanjye nigeze kuva Kigali ku murimo w'Imana kandi nza mu modoka ngeze iwanjye ndabyibagirwa ko nahageze iranjyana ngeza kuri rompo ikibungo ni nka kilometero 20 uvuye iwanjye kandi ari nijoro noneho mbajije barambwira bati tugeze muri rompo ikibungo kubera ko ntareba noneho ntega mutirangarura Imana imaze kubona ko ibyo bibazo bigiye kujya bimbaho yampaye imodoka ubu singitega ntabwo ntega ngira imodoka yanjye aho nshaka kujya hose ngera n'imodoka yanjye nandi mbwira abantu twavuganaga ejo Imana yo mu ijuru izambabarire nyiriho nkiri ku murimo wayo nzagumye ntunga imodoka kugira ngo kuko gutega birangora cyane kandi nkora umurimo w'Imana ahantu hatandukanye Imana idufashe cyane Imana rero yanteganije imodoka ababisene rero nabo bageze mu butayu bw'isini hagati ya shuri na Sinayi isi na Sinayi Imana yari yarateguye ibyo kurya yari yarabateguriye ibiryo nshuti yanjye erega Imana hari ibyo yateguye wigira ubwoba ukicwa n'ubutayu humura ntabwo uzicwa n'ubutayu pe ntabwo uzicwa n'ibyo bibazo icyo kibazo ntikizakwica Imana yateguye ibyo kurya yari yarabateguriye manu rero ni ukuvuga ngo buri munsi yabamanuraga toni enye n'igice za manu kandi abashakashatsi bapimye ahantu manu zajyaga zigwa muri iyi minsi ngo basanze muri manu harimo intunga mubiri zitaboneka mu byo kurya byose biriho ubu ngubu ku isi ntacyo kurya na kimwe gifite intunga mubiri zimeze nk'izari ziri muri manu ni ukuvuga ngo bagombaga kubirya bakanezerwa cyane wa Bibiliya ivuga ko manu yari imeze nk'umutsima uvuganywe n'ubuki ndagira nkubwire ubwiza bwa manu nshuti mudukurikiye mwari muzi ko ari nacyo cyo kurya Imana yateguriye abizera mu ijuru yaravuze ngo unesha nzamuha kuri manu yahishwe
Hallelujah. Kuri izo mana ya Abisirayeli harizo yaduhishiye ubundi zikiboneka ku isi zibitse mu kabati ko mu ijuru. Yesu azazitwakiriza na vino nshya y'umurera. Imana ishima cyane. Hanyuma Imana rero irababwira ariko ibaha amategeko. Irababwira ngo mujye mutoragura ibyo muryo uwo munsi. Noneho Mose arabwira ngo ntimukabiraze ariko ntibumvira Imana. Ntibumvira Imana barabitoragura barabirunda ngo nuko birabura bigwinyo kuko batumvira Imana kuko batumvira iby'Imana yababwiye. Reka dusome n'umurongo wa 26 w'igitabo cyo kuva ibice 16 umurongo wa 26 kugeza ku 28. Umurongo wa 26 kugeza ku 28 mu gitabo cyo kuva igice cya 16 mu minsi 6 mujye mubiteranya ariko kwa 7 niwo sabato kuri wo ntibizajya biboneka. Maze kwa 7 bamwe mu bantu bajya kubiteranya barabibura. 28 Uwiteka abwira Mose ati muzageza he kwanga kwitondera amategeko yanjye n'ibyo nabategetse. Imana idufashe cyane. Nuko Imana ibwira Mose ngo bajye babitoranya mu minsi 6 ariko kwa 7 ni sabato y'Imana. Ntibakagira ibyo batoranya. Nibakabirunde noneho nibakaje kubishaka noneho Abisirayeli kubera umururumba bari bafite no kutare no kutumvira Imana noneho bakaje no kubishaka ku munsi Imana yababujijeho ngo bagiye kubishaka ntibabibona bagiye gushaka maro ntibazibona ko zaragwaga bakaje kuzitoragura bakaje kuzishaka umunsi Imana yabwiye ko batagomba kuzishaka bagezeyo barazibura. Umuntu utumvira Imana aburira ibintu aho abandi babiboneye kubera kutumvira Imana. Iki ni igitekerezo gikomeye cyo mu butayu kutumvira Imana. Ni ukuwiteka abwira Mose ngo bwira Abisirayeli ngo bazageza he kutumvira amategeko yanjye. Abantu bazageza he kutumvira Imana. Ndagira mbabwire dufite ijambo ry'Imana. Dufite iby'Imana yatubujije. Hari ibintu Imana yatubujije, hari n'ibyo yatwemereye. Ariko abantu basomye ijambo ry'Imana barirengagiza bararyirengagiza ntibaryumvire ntibumvire Imana. Iyo umuntu atumvira ijambo ryayo rero ntagashobora kubona ibintu aho abandi babibonera. Ni ukuvuga ngo aburira ibintu aho abandi babiboneye. Niko Abisirayeli byabagendekeye ko batumvira Imana. Kutumvira Imana ni ikintu gikomeye cyane. Ariko Bibiliya itwereka abagabo n'abagore bagiye bumvira Imana bakagenda bakagera ku masezerano Imana ikabasohoreza ibyo yababwiye. Tuvuze ibya Aburahamu bwakwira bugacya. Aburahamu Imana yaramuhamagaye yitwaga Aburahamu imukura mu gihugu cy'Abakarudaya. Muri Uri y'Abakarudaya iramubwira ngo Aburahamu va mu gihugu cyaso uve muri bene wanyu uve mu bwoko bwanyu ujye mu gihugu nzakwereka. Ndagira ngo nkubwire Aburahamu yumvira Imana ava mu gihugu cy'iwabo. Ndagira ngo nkubwire ava mu nzu ya se ava muri gakondo y'iwabo. Ndagira ngo mbabwire gakondo ni ikintu gikomeye cyane. Kuva muri gakondo yawe ugata gakondo yawe. Njyewe nkunda gakondo yanjye, nkunda igihugu cyanjye cyane, nkunda igihugu cyanjye cyane kandi nkunda igihugu cyanjye kandi ngakunda ikabaronda aho ntuye, ndakunda cyane. Ni ukuvuga ngo kandi abantu bose ku isi yose bakunda gakondo zabo. Ababi Burayi, ababa muri Amerika, iyo bagarutse mu Rwanda benshi bakunda kujya naho bavuka bakajya kuhareba. Bakajya kureba abaturage b'iwabo, bakajya kureba abanyirasenge na banyina wabo. Hanyuma Aburahamu aremera arahaguruka ata gakondo yawo, ata inzu ya se, ata ubwoko bwabo, agenda atazi yajya nk'uko ijambo ry'Imana rivuga mu Baheburayo. Kuko ntabwo Imana yamubwiye ngo ujye mu gihugu runaka, ahubwo yaramubwiye ngo ujye mu gihugu nzakwereka. Aburahamu yumvira Imana nta kondisiyo n'imwe ashyizeho. Aburahamu yumvira Imana atasabye ibindi bisobanuro bindi, yumvira Imana. Aburahamu yumvira Imana, Imana iramubwira ngo uzakuvumanza ngo nzaguha umugisha, uzaba umugisha, uzakuvuma nzakuvuma, nzamuvuma. Imana idufashe cyane kubera ko Aburahamu
madamu yumvira imana bibiri twereka abagabo n'abagore bagiye bumvira imana kutumvira imana nshuti yanjye hari ibintu imana yakubujije ntukabikore hari ibintu imana yakubwiye gukora bikore utitaye uko abantu babyumva utitaye uko abantu babivuga wite gusa kuko imana yavuganye nawe Imana ishimwe hari igihe udukora imana igikubwira ibintu ukabona biratangaje abantu biwabo wa Abrahamu birashobora kuba baramubwiye bati Abrahamu wasaze ibi bintu ugiye musi byuri murajya he akabwiye ati imana yampamagaye kandi yambwiye ngo njye mu gihugu izanyereka bakamubwiye bati ze nahagana hehe ndibuka ntangira umurimo w'ivuga butumwa gusa abantu benshi baramubwiye bati pasiteri Kayitani ibi bintu ntabwo uzabibasha ibintu uzabishobora ute ariko numvira imana yari yavuganye nanjye imana ishimwe kutumvira nuko kumvira imana rero ni ibintu by'igiciro cyinshi cyane igitekerezo cyagatu cyo mu butayu cyitwa kutagira iyerekwa kubara 14 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu kubara 14 umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu haranditse ngo iteraniro ryose ritera hejuru rirataka abantu iryo joro bararira abisiraheli bose bitotombera Mose na Aroni iteraniro ryose rirababwira riti iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu uwiteka atujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota abagore bacu n'abana bacu bazabimenyago ikiruta suko twasubira muri Egiputa mana idufashe cyane abisiraheli bageze mu butayu bw'iparani nibwo Mose yoherezaga intasi hanyuma zitanze raporo y'ibyo zabonye Abisiraheli batangira kwitotombera Mose n'Imana baravuga ngo niki gituma Uwiteka tujyana muri icyo gihugu kwicirwayo n'inkota twebwe n'abagore bacu n'abana bacu ibyiza suko twari kugwa mu Egiputa ni ukuvuga ngo ntabwo bari bafite iyerekwa ry'igihugu bagiye kujyamo ni ukuvuga ngo ibibazo byo mu butayu byatumaga batamenya aho bagiye uko hameze kandi inshuti yanjye Imana iguhamagaye ikwereka n'aho ikujyanye Imana igutoranije iguha isezerano Imana ni ukuvuga ngo yari yabahaye isezerano mu kuva igice cya gatatu mu ngo karindwi n'uwa munani yaravuze ngo manuwe no kubakiza mbajyane mu gihugu cyiza igihugu kigali igihugu cy'amata igihugu cy'ubuki gituwe n'abahiti igihugu cyiza mbega igihugu cy'imyirayo cy'imyerayo igihugu cy'inzabibu igihugu cyawo gakondo yawo ni ukuvuga ngo iryo yerekwa ntabwo abisiraheli bari bafite kugira ngo barebe icyo gihugu barebe aho hantu imana yababwiye cyari igihugu cyiza nk'uko intasi zavuye kugitata zavuze cyari igihugu kirimo inzabibu nyinshi kirimo imyerayo igihugu cy'amata n'ubuki nk'uko imana yari yakibwiye Mose ariko abisiraheli ntabwo amaso yabo yaharebaga iyo umuntu adafite iyerekwa ni ukuvuga ngo ivumbi ryo mu butayu rimubuza kureba ibyo imana yamubwiye ndagira ngo mbamenere ibanga buri mwana w'imana wese nongere mbisubiremo buri mwana w'imana wese afite amasezerano imana iguhamagaye haleluya iguha amasezerano buri mwana w'imana